weba kunda ngo yipasteri birumvikana w'umunyamurenge w'umurenge wavuki murenge muri DRC ibitekerezo byawe ni bihe ubundikiye wageza ku bantu kuko abantu bose ngo barakwamagana barakwinuba ngo ibitekerezo byawe ngo bishobora gutuma abantu bose bagira ngo banyamurenge bose batekereza nkawe kandi benshi badatekereza nkawe batekereza ukwabo utabatekerereza utari mu bwonko bwabo bafite uko babona ibintu wowe ukashaka kubahagararira ubatekerereza bitari byo bitari bitameze neza bitari byiza kugira ngo ubangishe isi yose abantu bababone nabi mu isura mbi kandi atari ko bameze yego yego babwo bagusa abantu bahari umusenge baza bagira ubwo babungana n'umusenge nyine ngo cyo gutumana muri parti yanyu baza babacamo ega muza mutinya umututsi umututsi ni umuntu umwe w'ubwenge buhanitse yo bacamo yego mutaka mutumundi muhutu yego hanyuma abazarendo nibadatsinda bizabagendekera gute bakunda ngo yiwe yego bari abazarendo muhamukunda yego exact bazomera kinteramo gute bazoja mu rukiko yego kubera iki ngo mwari muwumvishe bakunda ngo yiwumu pasteli w'umunyamurenge byavuze ibyo bintu ibiba ku bwonko bw'umuntu ku mitima yabo ku bwenge bwabo mu mitima yabo maraso yabo mu bikorwa byabo imbuto bera nibyo bisesekara muri rubanda nabyo bavuga nibyo bihora ku minwa yabo magambo yabo mu bitekerezo byabo ingenga bitekerezo zabo urabivuga heke ubukiranutsi Kristo cyangwa se n'indi myizerere yerekana ko akorera Imana yizera Imana yego ku mvu gusa ugasanga amagambo ubutumwa ari gutanga ni ubutumwa bwa Satani nibyagona yego ibintu abantu bataramenya rero bindi nuko iyo umuntu avuze yego yavuze ahita amenyeka n'uwariwe nta muntu wishi cyari cyo yavuze yego amaranga mutima ye yego yego rimwe na rimwe hari gihe numva umuntu avuze yego ngahita amenya uwari we ngahita amenya uruhanda arimo ngahita amenya uyu avugishije ubujiji avugishije ubutamenya ingenga bitekerezo ye yego kuko n'ibindi nk'ibyo n'ibindi nk'ibyo so rero buriya yego buriya ntabwo bitangaje yego umuntu wumvaza kuri uru rubuga rwa politike se muri leta ku ma radio yego ku ma televiziyo yego yego nyine kumugaragaro ati mana hari yawe umuntu muzakurika niki ngo atrekata yarababeshaka ngo yarabashukaga ibaze tekereza so iyo niyo mikorere ya Satani rero icyuzi neza na ubona kari kibi aragucurika ukabwira abantu ko ari kiza kwa kundi kwa Eva Nadam ariko ara guturitse yego ari kiza nibyo so ubwo rero ibyo rero bavandimwe mujye mubaho ariko mwumviriza cyane umuntu bintavuga muyoke kandi mujye mwumva ijambo kurindi musesengure yego nuko umve phrase akoze muri discours yego sentences akoze aho gujya wumva word by word meaning of word mu butsukumbu byimbitse yego yumvise igenteruro ntabwo menye ibyariho ariko ikurikije ijambo ku ijambo ugatukumbu yego umuntu kimuri mu mutima gisigayeyo uwari we benshi rero nuko baza biyambitse umwambaro w'ubukiranutsi w'ubukristo cyangwa se n'indi myizerere yerekana ko akorera Imana yizera Imana kandi atari byo mvuguze ugasanga amagambo ubutumwa ari gutanga ni ubutumwa bwa Satani ari uburozi ubumara bubi cyane halo yego gute kwasutena urwanda mu rwanda rusutenire M23 ukabona gusa batangiye gutwika ehe tubatumenye ikibazo automatic avuga ko yagenda kare ngire reka tunabimenye yego twikurikira no dafite amaranga mutima yego kurindi aho biriwe aho baraye mubaneka mubamenye wabona gusa babatwika ama
maofisi ya bari ya bihugu. Yego. Bari ya bazale ndu muhamu hondo. Bizaba jende chilangu. Exact mazomera kintera hapo. Gutere. Mazomera murukiku. Murukiku. Murakoze. Murakoze chana. Ba yenga ba jakongu Rwanda. Yego. Yego. Abanyarwanda ni babwoba bangana nk'umusenyu yego gute rero ngo murakoze ngo ngwikisubiramo yego muri Kongo yego kandi nje kugana kase mwe bicheza tingi tingi ajya hose uzibage namwe zigenda zihabwa bazikurikirana bazigizayo imbaraka za tingi tingi tukaza bakanga nabapfuye ruva kamanyora nabandi bagiye bapfa benshi benshi badorite Rwanda ni bamugiye yego tekereza mwarimu yego ngo subiramu subiramu mwarimu yego yavuze ahita menyekana uwari we nta muntu ishi cyari cyo yavuze ubwo nkobwe ababugaragaje numvise ngo yisubana mu ngende iki niki kandi yamaze kuvuga ibyo umuntu avuga yego sawa sawa yuko namwe katubakire ku mirongo migari ya kuri satellite za Rudi jambo ni ryanyu mubaze mutanga ibitekerezo byifuzo mugaragaze nibisubiza aho bishoboka hose bana barafinda reka tujyabikire abaturanye ba Kongo demokrasi ya Kongo yego urahabaze ubyumva kumwe muturanye nabo mwegeranye nabo n'abaturanye bacu birakaze ibintu birakaze komeza kubona imirambo nyinshi iza guhambwa I Kigali yego mu Rwanda si Kigali hari intambara oya nta yihari iravahe ubwo ni za Kongo none se bya bari byari bavuga kuko ku Rwanda rwohereza abasirikare n'ibikoresho muri Kongo MWUMVE RDF bangira kukwemera mbo se iravahe ari abakongo mari batuye muri Kongo akaza guhambwa I Kigali oya ntibishoboka bishoboka ubwo ni abanyarwanda urujijo rwose yego urujijo ubibona bive fashe ruveho irizo mfu za hato na hato impfu za hato na hato ni ntambara kubera ko bapfa na intambara ashike bariho barapfa abanyarwanda ari cyo mu bushwirire cyane barapfa abana barashira ku icumu abasirikare kana barafinda n'abasirikare kaje jambo ni ryawo murakoze cyane imana kubera ari nyakuri imana kubera ari urukundo imana ntirya ruswa imana ntigira cyene watu imana ntigira cyanda kuzi imana ntigira kubera ba irengera ba ihutaza bariya irenganya bariya imana ntirenganya irenganura bose iraramye nkuko yabaremye mu ishusho yayo ibashiramo amaraso litiro runaka zigenga buri muntu zifasha buri muntu ikamushiriramo umwuka umwuka utembereza ayo maraso bityo rero umuntu akagenda agakora ariko akwiriye gukora ibyiza apana ibibi nta tekinike ntabeshe kubesha umuntu ububesha imana Yesu Kristo arakureba ba marayika ba Buddha ba Nabi Muhammadi imani iri mu nyegamo z'icyicaro cyayo ibireba kuri umuntu w'umubisha gusa musigeho ububesha n'ubugizi bwa nabi imana irabayoka umunyapolitiki w'amahoro kabuhariwe perezida nyaperezida kabuhari w'amahoro yego ruda kuri konti ya leta birumvikana nanje ndabemera tuzatuma cyo kugumirwa mukomere banyarwanda banyafrika kiremwa muntu ku isi yose
mukomere impapuro zitabarika ku isi yose mwese harimo mpuzamahanga mpuzamakuru.